Bike muri byo, ibyo mubona by'ingenzi. Urugero rw'ibibazo dufite, nubwo ari ibibazo byinshi, ariko abafite ubumuga dukeneye itegeko riturengera mu zabukuru, kuko umuntu ufite ubumuga uko akura niko ubumuga bukura, ugasanga ubushobozi burabuze, ugasanga amikoro arabuze, imiturire idahwitse, aho dutuye tutabasha kugenda. Ibyo byose hakagira itegeko rirengera umuntu ufite ubumuga kugira ngo mu zabukuru ze nawe habe heza, kuko usanga benshi batarabyaye, batarashatse, imiryango yarashize, ahenshi bikoca. Ni ukuvuga ngo leta yakagombye kubibuka, kuko mu minsi yabo y'ubuto baba barakoreye igihugu. Hari uherutse, mperutse kujya mu bice by'inaha mu cyaro, nsanga ngo kuri bano bantu baba bafite ubumuga bwo mu mutwe, abo bita ngo ni abasazi, abo bantu ngo baracyahohoterwa, harimo gukubitwa, wanareba hasi mu nzego z'ibanze ugasanga nta kirengera bafite. Iki kintu cyo mukivugaho iki nk'abantu bafite ubumuga? Kuko baravuga ngo iyo harebwa abafite ubumuga, babandi bafite ubumuga bwo mu mutwe, bamwe bakunze kwita abasazi, basa n'aho bashyirwa ku ruhande. Icyo uvuze ni ukuri, icyo uvuze ni ukuri, kuko akenshi iyo umuntu afite ubumuga usanga ari umuntu utereranwa n'umuryango, agasa nk'aho yibyaye. Ariko leta igerageza gukora ibishoboka byose, ni ukuri turanayishimira bikomeye. Ariko si abo bo mu muhanda gusa, ahubwo dufite abana bafite ubumuga bwo mu mutwe baba bakiri ibibazo. Kubera iki? Kubera ko ababyeyi babo batabasha kubitaho bihagije, kuko bafite abandi bana bareberera. Mu kuri bagomba kubafungirana mu nzu kugira ngo bajye gushaka imibereho yo gutunga abandi bana bavukana, no kugira ngo nabo babone agire imibereho myiza. Ikigomba gukorwa ni ubuvugizi, ni ubuvugizi, bariya bana bakabona pampa, ndetse byaba ngombwa hakaba itegeko ritorerwa yuko ziriya pampa zitangwa kuri mitiweli nk'uko tugura imiti, kuko abo bana kugira ngo bazanoze isuku, babashe kujya mu bandi badafite ipfunwe, ni uko leta nayo yabigiramo uruhare. Ntitugaye ibikorwa idukorera, leta turayishima, tuba hafi, ariko ako kantu. Ikindi, bariya bana ntibiga kubera yuko ntibabasha kwigana n'abandi bana, babyumva ko bafite ubumuga bwo mu mutwe cyangwa se ubumuga bukomatanyije. Iyo tuvuga ubumuga bukomatanyije, ni ubumuga burenze bumwe. Afite ubumuga bwo mu mutwe n'ubumuga bw'ingingo, noneho hari ukubitaho n'ubwo bwo kutabona cyangwa se kutumva. Icyo gihe rero leta ku mwihariko w'uyu mwana yakagombye gukora itegeko rirengera uriya mwana kuva akivuka kugeza ashaje. None aba bakandida depite banyu murabazi? Nicyo turi kubatuma ngo bige kuri ririya tegeko rirengera ufite ubumuga muri rusange. Ikintu nakubwira ngo baramutse batorera itegeko rivuga ngo habeho ikigega cyita ku ufite ubumuga, hari bariya basabiriza bava mu muhanda, icyo kigega cyabagoboka bakabona icyo bakora, ntibongere gusabiriza. Hari bariya abantu bari mu byaro, ntibize umwuga, nta kindi kintu cyo gukora, ariko kiriya kigega cyabagoboka kugira ngo imibereho myiza yabo irusheho kunozwa. Bityo aho kuba umutwaro kuri leta, nabo baba igisubizo mu miryango bavukamo. Ntacyo gushimira, urakoze. Kereka nimba hari ikindi upfa kongeraho. Ikindi kintu nashakaga kongeraho ni uko aba bantu bazakora amategeko, dufite ubumuga butandukanye. Nawe uzabahagarara. Abazaduhagararira mu nteko barabizi neza ko dufite ubumuga butandukanye. Hari abantu bacitse ingingo, kuvuga ngo abacitse amaguru, abacitse amaboko, ziriya nsimburangingo zabo zirahenze, zirengeje miliyoni. Umuntu ku giti cye ntashobora kuyigondera, ariko atayihawe n'abagiraneza, atayihawe na leta, nta handi hantu yayikura. Mituweli ntabwo byemera se? Mituweli ntabwo itanga, itanga izi nyunganirangingo, imbago, amakane, appareil zisanzwe, ariko ziriya izo bita iz'abacitse amaguru, amaboko n'insimburangingo zo ntabwo ziboneka ku buryo bworoshye, ndakurahiye. Bivuze ko mukene nyine ntihazajya. Dukeneye itegeko rirengera abafite ubumuga muri rusange, badutandukanye n'abatishoboye, kuko abafite ubumuga bose ntabwo ariko batishoboye. Harimo abafite ubumuga ndetse batera inkunga n'abandi badafite ubumuga, kandi kugira ubumuga ni ukuba bahura n'inzitizi. Burya ufite ubumuga iyo akuriweho inzitizi abasha gukora icyo udafite ubumuga nawe akora. Bivuga ngo ufite ubumuga arashoboye iyo akuriweho inzitizi. Ikindi nakubwira nakongeraho ni uko mu gushishoza ko kw'inteko itora bakagombye gutora ibikorwa, ntibatore umuntu. Kuvuga ibikorwa, imigabo n'imigambi myiza ihamye niyo mahitamo meza.